Murakoze, Imana ibahe umugisha. Dushimiye Imana yongeye kuduha uyu munsi wacu wa kabiri nk'uko umuyobozi abivuze. Kuwutwongera buriya hari iki twongeye. Ubwo iduhaye uyu munsi ntabwo iduhaye umunsi gusa, ahubwo iwuduhayemo ibindi bintu byinshi. Yesu nashimwe. Ndagira ngo twihute dusome ririya jambo riri mu Migani ibice 13, hanyuma tujye no hirya muri Yakobo. Imigani ibice 13 wa murongo wa 3. Ufashe ururimi rwe aba arinze ubugingo bwe, ariko ubumbura akanwa ke azarimbuka. Urwandiko rwanditswe na Yakobo, igice cyaho cya 3, duhere ku murongo wa 1. Ndasoma amagambo agiye kuba menshi ho gato, kuko ndageza ku murongo wa 12. Bene data, ntihakabe benshi muri mwe bashaka kuba bigisha, muzi yuko tuzacirwa urubanza ruruta iz'abandi, kuko twese ducumura muri byinshi. Umuntu wese udacumura mu byo avuga aba ari umuntu utunganye rwose, yabasha no gutegeka umubiri we wose. Dore dushyira ibyuma byo kuyobora amafarashi mu kanwa kayo kugira ngo atwumvire, kandi dushobora guhindura n'imibiri yayo yose. Kandi dore n'inkuge nubwo zaba ari nini zite, zikagendeshwa n'umuyaga uhuha cyane, ingashya ntoya cyane niyo izerekeza aho umwerekeza ashaka. N'ururimi narwo niko ruri, ni urugingo ruto rukirarira ibikomeye. Murebe namwe ishyamba naho ari rinini rite, uburyo ritwikwa n'agashashi gato cyane. Kandi koko ururimi ni umuriro, yemwe ni ububi bungana n'isi. Ururimi rwashyizwe mu ngingo zacu nirwo rwonona umubiri wose, rukongeza kamere yacu yose, narwo rukongezwa na Gehinomu. Kuko amoko yose y'inyamaswa n'ibiguruka n'ibikururuka n'ibyo mu nyanja abantu babasha kubimenyereza, kandi barabimenyereje, ariko ururimi rwo nta muntu wabasha kurumenyereza rwose, ni ububi budatuza, rwuzuye ubusagwe bwica. Urwo ni rwo dushimisha Umwami Data wa twese, kandi nirwo tuvumisha abantu baremwe mu ishusho y'Imana, mu kanwa kamwe hakavamo gushima no kuvuma. Bene data, ibyo ntibikwiriye kumera bityo. Mbese ye amazi meza ntakireta yabasha kuva mu isoko imwe? Bene data, umutini wabasha kwera imbuto za elayo, cyangwa umuzabibu wakwera imbuto z'umutini? Niko n'isoko itabasha kuvamo amazi y'umunyu, kandi ngo ivemo n'ameza. Imana idufashe. Nakomeje kubisengera no kwibaza ngo uyu munsi wafatiza intego zombi ziri hariya mureba tukazihuza, tukamenya impamvu ururimi hano bavuze ngo nirwo rukongeza kamere. Ururimi nk'uko mubizi ni urugingo rumwe mu ngingo dutunze. Urugingo rwaremewe kugira ibyo rutangaza, communication. Ni narwo Imana yakoresheje, murabizi, ku munara w'Ababeli, inyuranye indimi z'abantu bayishobeye, bayizonze ngo barashaka kugera ahantu iri. Ururimi rero rukaba ari urugingo muri twebwe rwaremewe kugaragaza amashimwe dufitiye Imana, gusohora imvamutima zacu. Ariko Bibiliya yaruvuzeho ibintu byinshi, ngira ngo uyu munsi twige tumenye uko twarufata. Salomo uyu nguyu warwanditse ni umugabo w'umunyabwenge, murabizi, wabuherewe ku kanunga kitwa Gibeyoni. Njye ntabwo mvuze ko yabuherewe mu ishuri. Akenshi iyo dukora presentation cyangwa twiyintroduza ku bantu, tuvuga aho twavukiye, aho twize amashuri abanza, ayisumbuye, aho twakiye kaminuza, nyuma dukora masters aha n'aha, tuvayo tujya kureba PhD aha n'aha, tuvuye tujya tumara imyaka 6 twigisha muri kaminuza iyi n'iyi, tuhavana professorat, tukavuga. Ubwenge bwa Salomo yabuvanye i Gibeyoni ku kanunga. Abami igice cya 3 umurongo wa 4 niho yapfukamye Imana iramubwira ngo nsaba icyo ushaka. Ayisaba iki? Iramubwira ngo mbuguhanye n'ibyo utasabye. Nguyu rero umugabo wanditse igitabo cy'imigani, mu bitabo bye uko ari bitatu, abatari babizi mubimenye. Salomo agira ibitabo bitatu ariko bidakurikirana nk'uko mubibona hano. Aha muri Bibiliya bikurikiranye bityo: imigani, indirimbo za Salomo n'umubwiriza. Nyamara mu myandikire yabyo we yahereye ku ndirimbo za Salomo, akurikizaho imigani, asoreza ku mubwiriza. Niyo mpamvu indirimbo za Salomo muzisangamo amagambo kuri ubu mwita ngo ni imitoma. Yari amagambo yo guhinga, ariko mwabyise ngo ni uguhinga. Niba ari umushike, niba ari igisambu, niba ari intabire, ntumbaze. Buriya yarimo ahinga nyine ngo nawe yibwirira amagambo meza sheriwe. Igihe cyarageze yandika ikimigani, acyandika kubera abagore yashatse 1001, 300 b'imfura, 700 b'inshoreke, ngo ni 1000, ngashyiraho uwe wa mbere, umukobwa wande wa Farawo. Aho simpatinda naho tuhihorere. Icyo umubwiriza aricyo gitabo cye cya nyuma gifite teme centrale yitwa byose ni ubusa, vanité de vanité. Ibintu byose ni iki? Ni ubusa. Aha rero yavuze iri jambo avuga ku rurimi, aruvugaho kuriya mwabonye avuga ngo umuntu ubashije gufata ururimi rwe, uwo muntu aba anesheje ikintu gikomeye, uwo muntu aba atunganye. Ngo ariko umuntu ubumbura akanwa akavuga ngo azarimbuka. Ufashe ururimi rwe ngo yabasha kurinda ubugingo, ngo ariko upfuye kurekura none akavuga yabubura kubera amagambo ye. Ururimi nk'uko tubyumvise Yakobo nawe yabyanditse hano, yatangiye avuga ijambo riteye ubwoba ku bantu bashaka kuba bigisha. Aravuga ngo bene data, ngo ntihakabe benshi muri mwe bashaka kuba bigisha. Se biriya bitewe n'iki Yakobo? Yabitewe n'uko n'ubundi iyo twigisha ariko tuba dukoresha. Aravuga ngo impamvu mudakwiye kubishishikarira kubishaka cyane, ngo nuko abigisha bazacirwa imanza ziruta iz'abandi. Ibyo rero benshi ntabwo mwari mubizi, kandi mwashakaga kwigisha kubi, mwabishakaga we ubishaka kwigisha iwanyu n'ahatari iwanyu, mu Rwanda no mu mahanga, mushaka kwigisha mutazi ko bizabakoraho. Uyu munsi wa none iri jambo abantu iyo bari barizi bakwitondera kwigisha. Kwigisha ni ikintu gihabwa umuntu n'Imana, ikakimuha imunyujije ahantu hatanu, kwigisha kikaba icya gatandatu. Urumva ari hakeya? Abo yamenye kera, icyo ni kimwe, kubamenya kera, yarabatoranije, icyo ni icya kabiri. Abo yatoranije yarabahamagaye, abo yahamagaye yarabatsindishirije, n'abo yatsindishije yabahaye ubwiza. Ibintu uko ari bitanu nibyo umwigisha agomba kubanza akagira, akabihamagarirwa, akabitoranirizwa, Imana ikamuha ijambo n'ubwenge bwo kuritanga. Kuko iri jambo ni ubuhanuzi. Iyo abantu baritanze nabi, barigira ubuhanuzi bakabusezeranya abantu, kandi umuntu wanganye n'Imana bapfuye amasezerano ntajya yiyunga nayo. Aho kubyutsa umuntu wanganye n'Imana bapfuye amasezerano yo mu ijambo ryayo, wabyutsa uwanyoye urwagwa cyangwa uwaguye mu byaha by'ubusambanyi, uwo aragaruka agasaba imbabazi. Ariko ugiranye ikibazo n'Imana mu ijambo agenda agiye. Abantu bose mubona baguye bakagwa ubutabyuka bakayoba ubutagaruka, nuko bayobeye hehe? Hano. Niyo mpamvu mugomba kuryitondera. Ku murongo wa kabiri avuga ngo twese ducumura muri byinshi. We ni Yakobo. Twese ducumura muri byinshi, ngo ariko umuntu udacumura mu byo avuga, niba ariho, niba hari umuntu udacumura mu byo avuga, ngo uwo muntu aba ari umuntu utunganye rwose, yabasha no gutegeka umubiri we wose. Haleluya. Udacumura mu byo avuga, agafata ururimi rwe, uyu muntu abasha gutegeka n'umubiri wose, n'ibindi yabikiranukamo. Imana itugire neza cyane. Formule imwe gusa Bibiliya yatanze ni ukudahubukira kuvuga. Umuntu akabanza akagaragura ijambo mu kanwa inshuro zingahe harya? Zirindwi urigaragura, uraryumva ariko? Zirindwi urigaragura, zirindwi urigaraguramo, urigaragura ubwo zibaye eshatu, urigaragura zikaba enye, ukagira zirindwi. Ku nshuro ya karindwi urarireka cyangwa ukarivuga. Ibyo biri hano mu migani, kurigaragura kangahe? Karindwi. Umuntu wabasha kwirinda mu byo avuga ntabicumuremo, yabasha no gutegeka umubiri we wose ntugegeye inomo, nturimbuke. Atanga ingero Yakobo, aravuga ati nimurebe namwe, dushobora gushyira ibyuma mu mafarashi, tukayategeka, tukayayobora, tukayaha amabwiriza. Mbese ifarashi nubwo ari inyamaswa, ukagera ubwo uyiha gahunda ukoresheje ibyuma biri mu kanwa kayo, ukayitegeka. Abazigendeho niba hari abahari, ifarashi njye nayigendeho rimwe ndi muri Aziya hariya muri Israheli, menya yuko burya vitesse yayo ntiba mu kirenge kada, ni ugukurura umugozi cyane wo mu kanwa ukayibabaza. En fait, kwihutisha ifarashi ni ukuyibabaza cyane. Cya cyuma munsi cyo mu kanwa nicyo kiyibabaza cyane. Kuyikatisha ni ukuyibabaza mu musaya ushaka kuyikatiramo. Iyo uyibabaje muri uyu musaya ikatira, wayibabaza aha ngaha igakatira. Muri iri jambo urugendo rwose gutwaramo ni umubabaro gusa uyibabaza. Nta accélérateur, nta vitesse ya mbere, nta ya kabiri, nta mashariri, nta rivanse. Ngo tubasha kuyitegeka, tukayihindura igahinduka déplacement, tukayibwira aho tujya, ndetse hari n'ibindi banyigishije icyo gihe ndiyo. Guparika, guhagarara umwanya muto no guhagarara umwanya munini. Iyo ukoze ku kuboko gutya gutya, wibwiye ngo niba ipfukamishije amaboko gusa kuko mudatinda. Niyo mpamvu muzabona ahantu hose ziba ziri, hari iziba zishinze amaboko gusa ariko igice cy'inyuma gihennye gutya cyunamye. Hakaba noneho naho uyibwiye ngo iryame rwose, ubwo nawe uri buryamaho. Ibyo bintu byose bayigisha rero, Yakobo aragira ati ubona ngo ifarashi ibimenye, ibimenyere, ibitore, yumvire, ive mu nyamaswa izikoreshwe, ngo ari ku rurimi rwo cwi. Murebe igihe twabaniye narwo. Yakobo arakomeza ati cyo nimurebe ubwato rero, inkuge, murebe ubwato uko bungana, murebe ingano yabwo, ariko ingashyo ntoya cyane, ingashyo ntoya cyane niyo ibwerekeza aho umwerekeza ashaka, kandi mukava aha rwose mukagera iyo mugera. Niko ye, ubona ngo ururimi rube rwarabuze ikintu twaruyoboza. Ubu ni Yakobo. Ati murebe ishyamba uko ringana, kuba ryatwikwa n'agashashi gato. Ababyeyi bari aha n'abakobwa nibwira ko aribo bazi ijambo ryitwa agashashi icyo ari cyo. Abana b'abahungu benshi ntabwo babizi. Kiye kubabajije ikarita na biyari n'igisoro by'agashashi ntabwo babizi, kuko ntibabaye ku ziko, bavutse hari imbabura, imbabura ivaho haza gaze, kuziniyeri. Agashashi ntabwo ari ikara, ubwo ni twa tuntu duto duturika mu nkwi mu ziko, tukagira gutya tugaturika gutya tukagenda ntumenye naho tuzimiye. Turya rero nitwo twotsa imyenda ku bantu bateka cyangwa bota, two twotsa amapantaro y'abantu agapfumagurika, akariho tuzimira ntibamenye ibyabaye. Karya kantu gato k'agashashi, ibaze ko ngo gatwika ishyamba kakarirangiza, umusozi wose w'ishyamba ugashya uzize agashashi. Ntabwo ari ikara ryagiye mureka da, si inkwi bajyanye ngo bacane, ni agashashi kagiye gatya gasa. Nguko nguko ako gashashi gatwika ishyamba, nubwo ari rinini gute, ngo niko n'ururimi rumeze, ngo ni ububi bungana n'isi. Ururimi rwashyizwe mu ngingo zacu, aho hantu muve mwitonze, nirwo rwonona umubiri wose, rukongeza kamere yacu, narwo rurimo rukongezwa na Gehinomu. Ni ukuvuga ko ururimi ntabwo ruri kure ya Gehinomu, ni naho rucometse. Ibyuma byose turimo gukoreraho tuvugiraho, nubwo kimwe gicometse ahandi, ikindi ku kindi, ikindi ku kindi, ariko hari ahantu bicometse hirya ku muriro. Ururimi rwacu ngo rucometse kuri Gehinomu, umuriro ruvanyeyo n'imbaraga ruvanyeyo niwo rukoresha rukongeza kamere yacu. Ibi ndabisobanura neza, kuko nafashe umwanya mbitekerezaho. Reka duhere ku kintu cyitwa uburakari. Pawulo yigisha ku burakari, yavuze ngo iki mu Bafilipi, yarababwiye ngo nimurakara ntimugakore icyaha, ngo kandi izuba ntirikarenge mukirakaye. Amen. Ahandi avuga ngo wumve utinde kuvuga cyangwa utinde kurakara, ngo kuko uburakari budasoza gukiranuka kw'Imana. Hanyuma Yesu yigisha muri Matayo 5 guhera ku murongo wa 17, hahantu muzigisha iby'amategeko, aho yavuze ngo niba bavuze ngo ntugasambane, ngende mbabwira ngo ureba umugore akamwifuza, aravuga ngo niba Mose yanditse ngo ntimukice, ntukice, ngende mbabwira ngo umuntu wese wita undi ikigoryi ajyanwe mu rukiko, umwise igicucu we ntakirwa ajya ku rukiko, muhite mujyana Gehinomu mumanure mwobo. Niko yavuze. Yavuze ibintu bibiri, umwise ikigoryi bamujyane he? Ku rukiko, ariko umwise igicucu we mwirwa mugeza ku rukiko, kuko n'ubundi ntabwo azaba umwere, ahubwo muhite muroha hehe? Mwagira ngo Yesu yabitewe n'iki se? Ntabwo kwica ari nonaha. Ahubwo abantu bari hariya basangira wenda inzoga, amubwira ati nsomya, arayimwima, jya wisengerera ryo kuri yawe, uri guvumburuza usetereza akabona uvumba inzoga z'amata, jya usengera nawe. Yongeyeho ngo ikigoryi, ye ngo ni iki unyise ikigoryi, wambonye n'inkonda se, wambonanye ubutuna cyangwa imirishyi, umusaya wanjye urakebanutse se, ndahaze nkwereke ko ntari ikigoryi noneho, ndaje mbikwereke ko ntari ikigoryi, ndaje. Yikoza mu rugo umuhora barabutyaje, kandi kangira ngo ni ibikino, ubona ngo yarawukaraze imbere yawe, akabari kose karahurura, uwo mwanya barakurangije, abatabaye bose batema ibiganza, abandi batema intoki n'ibikonjo, karabaye. Bivuga ngo kwica kubanzwa no kurakara, kurakara nabyo bigira ikibitera, ngo ruhererekane rwo Yesu yangaga. Urarukurikirana usange rwatewe n'iki? N'ururimi. Umva urundi rugero mfite, ibyaha by'ubusambanyi bikabije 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 birimo kugenda bifata n'intera. Ni aka karimi do, ni aka karimi. Aho kugira ngo umuntu nabonana n'undi bahuye amushimira Imana, ndagushima Yesu wamurinze, ndagushima ko umpaye kumubona, ndagushimiye ko agikijwe, ndagushimiye. Ubu si uko batangira nabi rero. Ni ukuvuga ngo niko ngo kubabuze se, niko shu kubabuze, niko umikosekana kabisa. Hakuna kuzi ko iyo nkubuze ntafatanye ijisho ma, bigigize urukuntu wanzanzamura, ubu ni ukumpembura kabisa. Yesu we. Banyagwaramukanyije ati ntunkora imbagara se, ako sikunda mutse nkora imbagara we mpobera cyane kuko mfite ibicuro byinshi ahantu hose, mu maha no mu mbavu hose no mu mugongo, cyo tabara tabara. Ako karimi rero ako wumva ko niko kari bukura ishyano. Umva ikindi, waruzi yuko warwanye n'iminsi mibi yitwa irari n'ubuhehesi, bikaguma muri wowe, iyo ntambaro ukayirwana bucece. Mushiki wacu uriya yarokoka. Icyo mvuze nuracyumvise? Wararikiye umuntu wamwifuje, ukabigumisha muri wowe, ukabiceceka, ukayirwana bucece. Uzi ko uriya muntu ashobora kurokoka, ariko iyo usohoye bimera nka karenze umunwa karushya ihamagara. Urabisohora, ubyumvise ubimubwira, ubwo muri babiri urabyumva nawe. Wenda nawe yarameze nabi ategereje kuvuga gusa, none uravuze rero uramuhuhuye nawe. Naba niyo ugenda ugahuhuka wenyine, ukagenda ukayarara mu nzu, ukajya mu nzu ugahuhukirayo, nibura tukarokora uyu nguyu. None urabivuze n'ababyumvise afatwa ubwo, afashwe kunesha biramunanira. Harimo n'ikindi kintu batajya bamenya, iriya jambo ngo umuntu waribwiye undi, ngo badashaka ko umuntu yamwumvira ubusa. Ibyo byose ni ibyaha biterwa n'iki? N'ururimi. Iyo mpamvu hano havuze ngo wabasha kurufata, kubera ko rucometse kuri Gehinomu rugakongeza kamere yacu, tubashije kurufata kamere yabura umwanya wo gukora. Izina ry'Imana rishimwe cyane. Yakobo arakomeza aravuga ngo ururimi mureba nibwo dushimisha umwami data wa twese, ariko ni nago tuvumisha abantu bari mu ishusho yayo. None se siyo mpamvu muri Yeremiya, tuhasome Yeremiya, igitabo cy'umuhanuzi Yeremiya, igice cyaho cya 9, umurongo waho wa 6, nimuhagere mwumve uko havuga, cyane cyane tugera ku murongo wa 8. Ni ku rupapuro rwa 720, 720. Aravuga ngo nicyo gituma Uwiteka Nyiringabo avuga atya ati dore nzabashongesha mbagerageze, ukundi nagira abantu banjye ni ukuhe? Ururimi rwabo ni nk'iki? Nimunyakire, ni nk'umwambi wicana. Yego, ni nk'umwambi wicana, ruvuga iby'uburiganya. Umuntu wese avugana amahoro na mugenzi we ku rurimi, ariko mu mutima we amuciriye igico. Mbese ibyo sinzabibahanira? Ni kuwiteka abaza. Mbese ubwoko nk'ubwo umutima wanjye ntiwabuhora ibyo? Ururimi rwawe ni nk'iki, ni nk'umwambi wicana, ruri mu buriganya. Umuntu wese avugana amahoro na mugenzi we hehe? Ku rurimi, aha olevre, ku minwa gusa, ngo ariko mu mutima wamuciriye iki? Igico. Uwiteka avuga ngo ibyo mwumva nabyihanganira jye Uwiteka, mwumva nzagumya guceceka sinzabibahora. Abantu kuvugana baryaryana, ni ururimi rubikora. Umwami adufashe cyane, kandi n'urugingo ruri mu ngingo zacu. Ese ubu tugiye gukora comparaison des activités, ku mirimo ingingo zikora, mwasanga atari rwo rukora kenshi. Ruhera mu gitondo, Kera bwo abantu bakuru barahanga barabizi, wenda bwarabyukaga nyine, ugasanga umuntu aragiye ashatse udusaka two guhekenya, hagira umuntu usuhuza hariya ku muryango, umuntu usuhuje bwa mbere, mbere yo kumwikiza akavuga ngo nabanje Imana, ngo mwaramutse, nabanje Imana, mwaramutse neza. Umva umuntu asuhuje hariya mbere yo kumwikiriza ngo nabanje Imana, bwakeye, urumva uburyarya. Ndibutse ko ibyo bintu nabyo ntabwo byabaga for everybody, byabaga ku muntu wamaze kwakiza ko yabatera iki? Umwaka. Ntabwo so wakubyaye yaba azindutse kugusura ngo umubwire gutyo ngo nabanje Imana. Mukuru wawe uzindukiye aho wenda aje gukamisha inka ngo umubwire ngo wabanje iki? Ngo wabanje Imana. Ibyo byakorwaga n'ubundi toujours kuba wita umwanzi wawe. Urumva ko bimaze igihe rero. Hanyuma rugahera ubwo umuntu mwanya gahunda ya 2:00 yakubaza aho ugeze ati mva ndi hafi rwose, turimo turatera kumuhima ya tujye tuza rompuwe, kandi uracyari he? Ku kidirishya hano. Uragumva uko rwirirwa kazamuka, ni uko nguko rwirirwa rukora ibintu byo rubeshya abo rugambanira, abo rwicisha rwose akazi, rwirukanisha abantu ku kazi rushaka, kandi ruba rurimo rurangura kuri telefone rubeshya ko ibiciro byagabanutse ibindi byazamutse. Uzi ibintu rwirwamo, ko idolari ryamanutse, ko riri kuri 903 kandi riri n'8 ahari cyangwa n'1000, sinabenya. Rwirwa rubeshya gusa, nta cyaduha tukamya kurufata, ariko mwama duhe kurufata. Umwami aduhe kurufata. Asoza avuga ngo Yakobo mvuga uko mu isoko imwe hatavamwo amazi mabi n'ameza, uko igiti kimwe kitakwera imbuto nziza n'imbi, ngo umutini wera igitovu, umukeri wera inzabibu, ngo ni nako no mu kanwa kamwe hadashobora kuva byombi. Ntihava amagambo ashima ngo havemo nayo kuvuma, ntitwa blessinga ngo kandi dukasinge. Ibyo bintu ntibishoboka. Niba duhesha umugisha nitwemeze icyo. Amen, amen, amen. Kanwa kacu gasohoke mu magambo ahesha umugisha. Reka wumve ububi bwarwo. Igitabo cya kabiri cya Samweli, ibice byaho 16. Ibice byaho 16, ndahera ku murongo wa mbere ngeze ku murongo wa 4. Igitabo cya kabiri cya Samweli, ibice 16, umurongo wa mbere kugera ku wa 4. Ni ku rupapuro rwa 307, page 307 mu Isezerano rya Kera. Dusome. Dawidi amaze kurenga mu gahinga, Titre iravuga ngo Siba afasha Dawidi kandi abeshyera Mefibosheti. Dawidi amaze kurenga mu gahinga ho gato, ahura na Siba umugaragu wa Mefibosheti, azanye indogobe ebyiri ziriho amatandiko, kandi zikoreye amarobe y'imitsima 200 n'amaseri y'inzabibu zumye 100 n'ayandi 100 y'imbuto zo mu cyi n'imvumba ya vino. Umwami abaza Siba ati ibi ni iby'iki? Siba aramusubiza ati indogobe nizo guheka abo mu rugo rw'umwami, imitsima nayo n'imbuto zo mu cyi ni amafunguro y'abahungu, kandi vino niyo bazajya bagwira isari mu butayu bakayinywa. Umwami aramubaza ati mbese mwene shobuja ari he? Siba ati dore aba i Yerusalemu, kuko yavuze ati ubu inzu ya Israheli izansubiza ku ngoma ya data. Umwami abwira Siba ati ubu nkugabiye ibya Mefibosheti byose. Siba aravuga ati ngukuriye ubwatsi mwami Nyagasani, ndagahora ngutonaho. Wamwumvise ariko? Wamwumvise kabutindi iyi ngiyi, ngukuriye ubwatsi mwami Nyagasani, ndagahora ngutonnyeho, kandi ararikoze. Sinavuga ngo mwese, ariko nzi ko nibura umubare munini bazi amateka ya Mefibosheti, kuko abaringi bakunda kuyaririmba, namwe mukunda kubivuga, muvuga ijambo rya Rudebari, ngo Uwiteka yankuye Rudebari, ngo yankuye Rudebari, yewe ngo yankuye Rudebari. Mefibosheti ni umuhungu wa Yonatani mu nda ye. Yonatani uw'Imana yagize inshuti, nuko mbivuze nababwira impamvu. Uw'Imana yagize inshuti yande? Ya Dawidi bidakwiriye. Icyo mujye mukivuga mutyo. Kuko njya inzira zose ngo numve quelle est la source de l'amitié. Ubucuti bwa Yonatani na Dawidi urabushakira ganahe? Si ukwigana mu ishuri reka da. Nubwo mwaba mwariganye, nta kuntu data yaba guhiga ngo ngewe ngukunde. Cyo ni Imana yikoreye gusa ngo inshuti kugeza ubwo bameze nk'iki, ngo nk'agati gakubiranye. Yemwe ba agati gakubiranye murakazi basha. Niba mwarigenze mu ishyamba, ni ka gati kazamuka karibuhanye n'akandi. Bene utwo duti rero iyo batemye kamwe n'akandi baragatema. Nubwo waba ushaka kamwe muri utwo, bisaba ngo duteme twombi, noneho uze kubohora aho kudashaka ujyana ko ushaka. Utwo duti turajyana mbese. Niyo mpamvu batanzeho urugero. Mefibosheti icya kabiri muvugaho nuko mu ntambara yahitanye ise na sekuru, yari umwana w'incuke ariko ngo wiremereye, kandi yari ahetswe n'uwo mwitaga umuyaya mu minsi yashize. Muzongere mukagira Imana. Dufite umukuru w'igihugu ukunze u Rwanda n'Abanyarwanda, ku buryo uvuze ngo uriya muntu ni ikimuga barakufungura beshya. Jya uvuga ngo afite, no kuvuga ngo abantu nabyo ntabwo ari byo, nibyo kubana nabwo barabikuyeho, si nta makuru mufite, ahubwo afite ubumuga, ntabwo abana nabwo ntibubaho. Noneho uwo mwana wari umuhetse w'umukobwa twita ngo nabayaye mu gihe cyashize, ubu ni abakozi bo mu rugo, ni abakozi mbese, mutazagira ibintu mwangiza. Ngo amwirukankana mu ntambara, aramuvudukana, aradiri n'umwana umuremereye w'ibiguru birereta. Uzi guheka uwo mwana? Ariko aba badamu se ntibabizi? Uzi guheka umwana uzatangira ishuri mu kwezi kwa mbere, ugize 7 ye ayibitseho, agenda gukubita ibitsinsi n'aha ngaha ari guhonda, baza kumwurutsa nawe kwikanda maze. Nuko nkuko yakamuremereye birukanka, intambara ibariho, Bibiliya iravuga ngo wa mwana arajishuka, ingobyi irijishura, amanuka uko yakabaye uko agwa yicaye, bimuviramo ubumuga bwo kugenda yicaye. Intambara yararangiye, we n'aka gakobwa kari kamuhetse baragenda bajyaho bitiro de bari kwa Makiri mwene Amiyeli. Babayo, intambara nyine irarangira, umwana akajya ajya hariya ku muhanda nyine agasabura, byumva nawe ubukene bwe, sigaye ari imfubyi, icyo bita orphelin na kompanyi utagira n'umwe. Dawidi amaze kugera ku ngoma, Imana ibishimirwe, ariko uriya mugabo yari imfura n'ukuri kw'Imana. Ngo aricara mu ntebe arareba. Ubundi Dawidi yakoze ikintu cyitwa kwiyibuka inshuro ebyiri. Kwiyibuka ariko ngo aragenda yituruka mu mizi, kandi bikaba ariho ari wenyine, nta muntu wamuganirije. Niho handi Imana yavuganyije ijambo rivuga ngo umuntu ufite umutima nk'uwa Dawidi. Yiyibutse kabiri. Bwa mbere niyicaye iwe mu nzu ngo arebe inzu abamo, yibuka yuko Imana idafite ahantu iwe. Samweli wa kabiri igice cya 7. Amen. Areba inzu arimo, esikariye nk'izi, akabati, plakari y'imyenda, plafo, intebe yicayeho, urukanzu yambaye, umuryango binjiramo nka hariya, arareba ibintu bimutunze, yibuka yuko Imana itagira inzu, agambira kuyubakira. Samweli wa kabiri 7. Hanyuma rero aha naho mu gice cya 9, mu gice cya 9 yicaye ku ntebe y'ubwami, arabireba adendeje, atekanye, aguwe neza, yibuka urugendo rwose mu mukenke, mu butayu, mu nyamaswa zahigaga izaragiye, intare, idubu, arabyibuka, yibuka iyimikwa rye, arabyibuka, aribuka kwa Sawuli, yibuka amacumu. Yego yamuteye ko arangahe se mujya muyamenya nayado na atatu y'ishyana, ariko iryaciha munsi y'ugutwi ngo bariboneje hari hita munsi y'ugutwi rifata urusika. Hari irindi ritsindwa n'Imana bamupimye mu mutima ahangaha rihita n'ishati rirayihurura. Arabatuva ibintu sinzabyibagirwa. Irya gatatu ni rya rindi muzi yamuteye, yabivuganye na Natani, amwe ati nari gutera ukabona rirarenze uzamenye ko nkubwiye ngo komeza wigendere. Ayo yose akayibuka. Maze ngaruka atari ko harya pe umuntu apfusha umuntu nk'uriya wamugiriye neza, akamupfusha, yamara kumupfusha akicara ku ntebe nk'iyi, utari bumuhamagare ngo mwicare maze umugore abavurugira icyansi cy'amata y'ikivuguto cyiza kitari ikivuriraho, abashakiye umutsima w'amasaka meza, ariko nyiragikori mwicare munywa amata umubwire uti sha kubaho kwanjye niwe mbikesha, ubu naramupfushije ku byo nta. Ngo arasohoka ajya hanze ati niko mwegerane mbabaze basha kwa Sawuli, mu nda ye yose, mu muryango wose, ntimugarukire hafi, mugane na kure, mwaguke mugane kure, no mu babyara no mu bisengezo no mu bishywa, nta muntu waba yararokotse nubwo yaba atabibereye atari uwo hafi aho, ngo nibura mwitura ineza ya Natani yangiriye, ntawe mwamenya. Ndumva ineza ya Natani yangiriye yanyuzuye, ariko nabuze umuntu nayisukaho ngo nyimusige mwereke ko kameme ndakonesiyo neza. Baramubwira ngo nyakubahwa, nyamara nubwo ugenda ugana kure cyane, hari umuhungu wa Yonatani ubwe wasigaye, ngo atarahari, harahari gusa sinzi ko wakihanganira, cyo ni ikirogorogo mbega ikintu cy'imbombwe cya ni ikintu nta nubwo cyaba hano mu by'ukuri, kiba piyongere de bari, kimugaye ibirenge, kiricaye, nuko mbese kugideplasa ni ugushyiraho gataro n'ingata bakikorera. Ya atumva mumuzane ndaruhuka ageza aye. Kandi ababivuze bari babivuze bagira ngo akireke. Mwese abanteze amatwi mbamenyeshe ko ibi byavuzwe na Siba, uwari umugaragu mukuru, shefu w'abaseriviteri bose bo kwande wo kwa Sawuli, niwe watanze ayo makuru. Ayatanga rero atazi ko harimo ikintu cy'amahirwe cy'uko Dawidi yamwemera. Aravuga ati ndaba mpagaze hanze Mumunzanire, ndajya mu nzu ari uko aje. Aha aragiye, barakikorera, ni ukwikorera. Aje bashyize aho ngaho, ngo yumva umwami amuhamagaye mu mazina ye. Kimwe mu bintu bikomerera umuntu burya ni ukumva umuntu ukomeye wizeyemo ubutabazi n'ibisubizo akuzi mu izina. Niho hantu hakomeye Uwiteka yabwiriye Mose ngo n'icyo uvuze icyo ndagikora kuko nakumenye izina. Niba umuntu agusubije mu izina, icyo ubwacyo vraiment uzi ko wakwikirigita nta muntu ugukozeho. Niko oya, tureke His Excellency, tuve kuri minisitiri w'intebe tumanuke tujye hasi. Nubwo warihamagarwa na meya w'akarere ukumva aragusuhuza kuvuga mu make nguraho zigira inshuro ngo ya. Abantu bose babyumvaga akuvuga mu izina bazamugutumaho. Uzatubwire mucuti wawe se ko dufite umwana wabuze ishuri. Uzatubwire mucuti wawe se ko uzamutubwirire ko dufite umukecuru nzivira, uzamutubwire. Mbese niba bigusuhuje abantu bumva, gumba hamwe nuko urakoze kakubayeho. None ngo amuhamagaye mu mazina yombi, ntabwo murahasoma hari mu gice cya 9 ngo Mefibosheti, undi ngo karamenya kubaho, ngo ariko se ngo kunyita kumuhamagara unyitaho kandi intumbi yimbwa. Nuko yasubije, niki gitumye unyitaho kandi ndiki ndi intumbi yimbwa. Niyo avuga intumbi yonyine nticyari cyoroshye, ariko impamvu yongeyeho iyimbwa murayizi, nuko intumbi yimbwa ntawe uyisonga, n'uruhu rwayo byarinde kujyaho baca umugani ngo umuntu yapfuye ubusa nk'uruhu rw'imbwa, n'uruhu rw'imbwa rupfa ubusa. Nta ngobyi barukoshamo, nta mukandara ruvamo, nta rukweto, nta kofi, ikintu kirangire. Imodoka zirusya mu muhanda, ubundi ko basigaye bakubura bakabivanamo, zirufatanya n'umuhanda, sakabaka zikazipfuraho, buri gisiga gitwaraho kuzageza no ishyano. Ati kunyitaho ndi ntubi yimbwa, ati we yasigosha nkwitaho nyabusa se nakwitaho se sha nikwe nari nakwitaho se kuguhamagara byonyine bo nagutumyeho kugira ngo nkubwire ko uyu munsi wa none, kuva uyu munsi wa none ndashaka kukwitura ineza so Yonatani yangiriye. Ndaguha ibyari ibya so, amen, nguhe n'inyarurembo, ubwo ni itongo n'amasambu ya sogokuru wawe. Abagaragu bose bari abaso n'abasogokuru baterane bagukorere. Sifa kwa Mungu. Ubwo ni ngo abagaragu bazahinga, babagare, basarure, abagore bagosore babo, abagore babo bagosore bose, baguhunikira imyaka hehe mu bigega. Ijambo rya nyuma, simvuge ntyo ngugire ngo nibyo uzarya. No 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 no, tuzajya dusangirira ku meza. Nituba turi ku meza nkureba imbere yanjye nkubonemo Yonatani so. Umwana yarabaye nk'uweguka gake ngo yumve ayo magambo, arongera ahirima atyo, aravuga ati nabyo ngiye birampubuye. Nicyo wantumiye ati yewe, ati nibakwegura kwanza ujya hari ukarabe, bakwereka intebe yawe ku meza uzajya wicara buri gihe. Kuva uyu munsi uzaba iwanjye iteka. Siba watanze amakuru, umujinya muturuka mu kanwa no mu menyo, uramanuka kujya mu mutima no buhaha, urabisya, aragogora, arahekenya se ngo arabihindura, reka da. Ashatse yashinyikaniza uko hasetse data. Ati Siba rero nawe Siba, Sinkudegarada, sinkumanusa, sinkupfobeje, urakomeza uyobora imirimo yose ya mwene shobuja. Jya umumenya, umenye uko yakarabye n'uko yoze, mujye muba hafi, mumwakirize televiziyo cyangwa se mushyiremo twa CD flash comme ça, mumwegeze telekomande, mwereke uko ikora byose, mu mbega mwiteho kwa. Kandi sinzegere numva na rimwe hari imirima ye iraye itabagaye. Umujinya wamwishe. Nakumbe ngo avuga kuriya harimo kwibwira yuko navuga ko icyasigaye ari ikimuga, ko Dawidi ari we ari bubihe. Avuga ati ntacyo, nubwo udakomoka ntugira n'isano nabo, ariko wari uwo hafi aho ngaho, reka mbikwihere. Umujinya rero yawuvanye aho ngaho. Bibiliya ntabwo itwereka igihe cyashize mu by'ukuri. Umwana aragiye yibereye kwa Dawidi, umwana agakarabira igihe, akarira igihe, kwicara mu ntebe muri salo, akareba udufilime, utuntu ngutwo tw'ingingo z'amakuru, Keti Radio, TV10, 1 6 7, akareba y'u Rwanda, akareba ibintu byose by'ingendo z'umukuru w'igihugu. Alala. Umwana agafata ikintu gikonje mu gihe hashyushye, mu gihe hakonje agafata ibishyushye, mbega yiga kubaho nk'umuyobozi. Kandi si baraho niwe ukurikirana iby'imirima. Umujinya uri ahantu niho yawubitse, aribaza icyo azamukoraho yarakibuze. Kabutindi y'ururimi ngo iramubwira iti oro hanze nkwerekere uko bigenza. Rero urinda kubura icyo ukora kandi mpari naba nkumariye iki? Ndi ururimi, ndaje nguhe umusanzu. Dawidi akaba ari mu ntambara mu birindiriyo. Muzi ko iminsi yose yabaye intambara cyane. Zibafashe indogo bashyizeho amatandiko, niba mwakurikiye ashyiraho ibintu byose by'ibiribwa, imitsima, ibyo kunywa, inyama, basaka, iby'impeke n'iby'amafu byose n'imitobe yo kunywa. Abihingukanye ku kanunga aho Dawidi ari, Dawidi amuramutse amaze ati ibi ni iby'iki se sha uzanye aha ngaha? Ibi bintu uzanye hano ni iby'iki? Kubimubaza ni ikibereka yuko Siba atari afite mu nshingano kugemurira nde Dawidi. Iyo urebye intonation yabimubazanyije ni ikigaragaza ko bitari muri attribution zize kugemurira Dawidi. Ni niyo mpamvu ngo abanyabimaje atangara ibintu wahururanye n'iby'iki ngibi. Ngo aramubwira ati ibi ngibi nazanye, ati bo urumva nzanye imitsima, mbega nzana utunyama twumutse tutazatora uruhumbu, nzanye ngo abahungu bajye barya nyine, iyi ji nayo ureba ni ukugira ngo niba hagira abagwisari bagwiye umwuma kabaramire mbega. Okay, ngaho shyira hariya muri stock bakwakire. Hanyuma amakuru mu rugo turaho mwene shobuja se ugavuze nde? Ugavuze nde? Mefibosheti. Umva ko yamushubije rero, mwumva ururimi icyo mfa narwo. Ataraho araho mwene data araho, ntawe ubayeho nkawe, araho ariko aragukoraho. Mbikubwire rwose Siba sinjya nteranya, niko batangira. Niwumva umuntu arahira cyane uzamutinye. Indahiro ukumva umuntu aravuga ngo aragacika ijosi, ukumva umuntu ndagatwikira Yezu mu kiliziya na Mariya byose na nyina, ukumva umuntu ati ntinye Imana. Umuntu urahira wese numwumva uzagira ubwoba, kuko Bibiliya ivuga ngo yego ni yego, oya ni oya, ngo ibirenze ibyo bituruka hehe? Ku mubi. Ngero ntinye umuntu urahira buriya no mu rukiko, ariko barabatinya bene abo bantu. Iyo warahiye imbere ya greffier, buriya aba yakubonye, abacamanza hafi ya bose n'abapisikologe. Iyo usukana ibintu aho ngaho ushyiramo Imana, urahira so kubyaye n'abaziga bana bega bose, guma hamwe bagutsinde tu. Nuko kiratangiye ngo araho mwene shobuja mwene databuja, ngo ariko ubu bimeze nabi sinabiguhisha kandi naje hano. Ntabwo akicara mu rugo, hashwe aba yagiye muri Yerusalemu hose yiyamamaza muri kampanye, ngo aragira ati byanga bikunda ingoma igomba kugaruka ku kande kwa Sawuli. Dawidi ati nuko ubu ndatsiko mbikubwiye gusa ntuzamvemo, ariko ndabivuze mbese icyo mfa nabo. Nuko ngo aramubwira ati kuva uyu mwanya nkweguriye ibiyambe Mefibosheti byose ndabiguhaye. Muri iri jambo ndamunyaze kubera amagambo yumviye aho, kubera amagambo yumviye aho uwo mwanya. Siba ava aho ngaho, ariko yarabanje yunamaho gake akoma mu mashyi. Ayo mashyi murayazi, ariko uzi ko ayo mashyi kera ku gihe cy'abami babagaho b'inkoma mashyi. Hari abantu bitaga inkoma mashyi, ntimuvuge abiru, ntimuvuge abatware, abo bitaga abashefu, mumanuke hasi mugere ku nkoma mashyi. Inkoma mashyi bari abantu basebya, bazana inkuru, yego akoma amashyi aracukirira ngo nagahora ngo turyohe nyakubahwa, ngo murakoze ndabashimiye ko aragenda. Ndashaka gusoza aho ngaho mbabwira ko yaragiye koko, inkora arayitangaza ko ibya Mefibosheti byose babimuhaye. Inkuru igera ku basaza bakuru bo bita les sages. Dawidi aza gutahuka avuye ku rugamba, ngo hagere abasaza nk'aba bicaye aha ngaha, abamureba baramusanganira. Yego hari icyo bitaga kubyukurutsa, ni ukubyukurikiza umuntu inka, ukamumurikira inka nk'umuntu uvuye mu rugamba mu ishyamba uzikumbuye. Bamaze kumuneza yicaye hasi amaze kuruhuka, bamubwira ati nyakubahwa turashima Imana ikutugaruriye, Imana yakoze kutugarura amahoro, ukabugarutsa amahoro, yewe no mu kuvuga amacumu twumvise nta ngabo twatakaje, Imana yibare kukurinda rwose yarakoze. Gusa nanone ikindi twakubwira nuko nyakubahwa tumaze kumenya ukuntu wanyaze Mefibosheti byaratubabaje, ntabwo twabigusha nk'abo basaza urungano rwawe, ukuntu wanyaze Mefibosheti twese byadukoza ahantu biratubaga. Nyakubahwa twagiye twibutse kurya munsi umuvandimwe Debari n'umuturage wo hasi yahise agushimira ko umutima wawe uzirikana, agushimira ukuntu iyo neza uyitekereje. Ariko nanone aho twumviye ku munyazi, twibajije ikintu uyu mwana yakoze, twibajije ikintu uyu mwana azize, twumva biradusize no kuri kw'Imana. Nyakubahwa watubaruka tubwira niki cyaguteye kwivuguruza ku neza wari warerekanye? Cyangwa bikunda agomba kubabwira ukuri rero. Siba abimubariza imbere ya bose. Igihe uzana ingemu ntazi gutumye, harya nkubajije amakuru ya mwene shobuja nsubije ngo iki gitangiye kurya imwe vuga taka vuga bivuye byose uko bivuze, ntugire na musika. Batinya kubaho nuko reka tubwire nk'abantu bakuru twasigaye hano. Uyu mwana araryama akabyuka, kagacyayi kaboneka akakanywa, yamara kukanywa naha yicara muri intebe mwamusizemo, akirebera utu dushusho, ava aha ngaha yotanga akazuba hanze, bagomye kumujyana hanze, ava aha ngaha ajya ku lunch kugeza nimugoroba ajya kuryama. Nguku kampanye yakoze yazikoreye mu kahe kagari, mu wuhe mudugudu, mu wuhe murenge ko dutuya? Erega baragiye turasigara. Niba utwemera nk'abajyanama bawe, twemere tukugira inama. Warahubutse haye nka data. Ha, Siba bamusimbukiye, bamuguye mu ngoto, shyira inyuma hari inyuma y'inzu. Mefibosheti agaruka mu mwanya we. Bene data mbakundwa, nimurambure igitabo cy'Imigani dusoze. Imigani ya Salomo, ibice byaho 12, umurongo wa 19. Mwahageze mama? Murahari? Ikivuzwe cy'ukuri kiraramba, ariko iby'ururimi rubeshya bishira vuba. N'uwo murongo mbasigiye. Ikivuzwe cy'ukuri kiraramba, ariko iby'ururimi rubeshya bishira vuba. Uhumure nubwo nawe waba waravuzwe, humure iby'ururimi rubeshya bishira vuba. Ntabwo bitinda, ntabwo biramba. Haleluya! Amagambo ya Mefibosheti na Siba arangiriraho. Bakozi b'Imana, abayobozi muri aha, abashumba n'abafasha banyu n'abandi babafasha mu mirimo, mwari muzi ko ari aha ngaha Salomo yavanye ijambo yanditse mu Migani, burya yarikuye kuri iyi ngingo. Dore iyi avuga ngo umwami wumva amazimwe ntabwo ingoma ye iramba. Uwo mugani yawuciye kubera nde? Kubera se. Kuko se mu bintu yamutongereye amuha amabwiriza cya gihe mu bami ba kabiri, amubwira ko agiye gufata ingoma, kiri mu bintu yamubujije. Amubwira ati mwana wanjye umva nguhane shahu ndi so, dore ugiye kwima ingoma utegeke, ntuzumve amabwire, ntuzumve amazimwe, jya umenya kwigenzurira, kuko umunsi umwe amazimwe yanteye icyasha ntazikuraho. Abasaza b'abanyabwenge icyasha n'inenge bambonyeho icyo gihe, numvise amake amazimwe, bashaje bakikibuka ko cyambayeho. Bamenyeshe rero ko abakuru barabizi, nk'abo ngabo tuba tuvuze ba Dawidi. Buriya nubona hari ikintu kikubayeho kibi, ujye umenya ko nyine nubwo wagisabira imbabazi hano mu itorero, bakamanika ibiganza bakakubabarira, ariko ntikizagushiraho tu. Ni amaboko wamanitse, ariko reputasiyo yawe yo yangiritse. Niyo mpamvu abakuru yemwe mbere tubagira inama, yemwe bana, ntugatakaze icyizere kuko kitajya kigaruka cyose. Bimeze nko kumena umunyu. Nta muntu umena umunyu ngo awuyore wose. Iyo ushatse kuwumena wose, bambe kuyora wose, uguyora n'imicanga n'imisenyi byose n'amabuye. Jya wirinda ikintu cyatuma utakaza iki? Icyizere. Imana ibampere umugisha. Mu izina rya Yesu Kristo Umwami wacu, amen. Ndumva nshaka ko dusenga ngo Imana iturinde mu byo tuvuga, duha amagambo y'ubwenge, iyobora amagambo yacu, iturinde mu byo tuvuga, duhe imbaraga zo kwirinda no kunesha mu izina rya Yesu Kristo. Mana ndagushimiye mu izina rya Yesu Kristo Umwami Mukiza wacu, ndaguhimbaje. Ngushimiye ko uyu munsi nk'uko nari nawemeye unshoboje kuwusohoza. Ngushimiye umugisha uduhereye mu ijambo ryawe. Ubugingo bwacu burarasana n'abanzi batatu, isi, umubiri na Satani. Kandi tumenye yuko ururimi dutunze mu ngingo zacu rukorana cyane na Gehinomu, narwo rukaza rukongeza umubiri wacu wose, ingingo zacu zose zikazira uru rurimi. Dusabiye ururimi rwacu, ni urugingo ruto ariko Satani akunda gukoresha. Rero ndagusabye kugira ngo uturinde, ubwa mbere ubabarire umuntu wese mu byo yavuze bitagushimishije, maze ubundi uduhe gufata ingamba zo kumenya kwirinda ibyo tuvuga. Umugabo w'umuhanga Salomo yaravuze ngo ibyiza ni uko yagira amagambo make kuruta ko yagira menshi agayitse. Ngo nubwo abantu bamugaya kutavuga, ariko batamusetse ko yavuze ibyo bapfapfa. Uturinde, uduhe ubwenge mu byo tuvuga, amagambo yacu abe kugushima nayo kukubahisha nayo guhesha umugisha abandi. Niko Pawulo yanditse mu Befeso n'Abafilipi, aravuga ngo amagambo yanyu abaryohereye, kandi uko mubonye uburyo muvugira ikomeza abandi. Uzajya udufasha uko tubunguye akanwa tuvuge ijambo ryo gufasha, turirimbirana amashimwe na zaburi, kugira ngo abantu bari mu ruhande rw'ababisha be kutwumvaho ikibi maze bamware. Ndagushimiye kubyumvise mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo, amen. Imana donorumenye ibyo nkora byose.